Kiriya gihe cya Good Guys na Bad Boys, ebana, byari bishyushye pe. Noneho nari mbonye Abagande sasa babyina imansuro. Buriya Abagande nabonye icyo gihe ndikanga, ndavuga bino bibaho. Ayaya, umva bimwe mbese navuga ngo iki da, kuko yewe bwa mbere ntangira kumenya umusitari wa mbere, uwo namenye bwa mbere umusitari, namenye KNC. Baravuga ngo mu Kinyarwanda bavuga ngo harabaye ntihakabe. Buriya mu bihe byo muri za 2005 byari ibihe byiza pe. Yes, nshuti bakunzi ba 001 TV Show Rwanda, mbone mbasuhuze mwebwe muba mudukurikiye, mwebwe mugize umuryango mugari wa 001 TV Show Rwanda. Nizere ko mumeze neza aho muri hose, amajyepfo, amajyaruguru, iburengerazuba ndetse n'iburasira bwaryo. Namwe diaspora nyarwanda muri kota amasimbi, nizere ko mumeze neza. Natwe tumeze neza. Ndi kumwe na mugenzi wanjye DJ AB number uno. DJ AB number uno, umeze ute? Sha, ndi cool kabisa, ndi cool, nta kibazo. Umeze neza? Ayaya, umva bimwe mbese navuga ngo iki da, meze neza cyane, nta kibazo na kimwe mfite. Yeah. DJ AB number uno, uri umwe mu bantu bazwi mu muziki nyarwanda. Kera tugitangira danse moderne, uri umwe mu bantu babyinaga, wari ufite groupe ikomeye izwi ndetse yanasohokeraga igihugu rimwe na rimwe. DJ AB, bimeze gute? Tangira gira icyo tubwira kwanza. Aha, umva, buriya rero baravuga ngo mu Kinyarwanda bavuga ngo harabaye ntihakabe. Buriya mu bihe byo muri za 2005 byari ibihe byiza pe. Kiriya gihe nta nubwo sinzi ko kizanagaruka déjà, kuko byari ibihe byiza byashimishije Abanyarwanda. Kuko yewe bwa mbere ntangira kumenya umusitari wa mbere, uwo namenye bwa mbere umusitari, namenye KNC. KNC niwe namenye bwa Imfura mbere. y'iwacu. Imfura y'iwacu. Kiriya gihe rero hakiriho Good Guys na Bad Boys. Buriya KNC ari mu bantu ba mbere bakoresheje igitaramo cy'ayo magurupe abiri. Nibwo bwa mbere nari mbonye Abagande sasa babyina imansuro. Buriya Abagande nabonye icyo gihe ndikanga, ndavuga bino bibaho. Kuko bro, kubona nibwo bwa mbere nari mbonye abantu babyina bambaye ubusa, niko nabivuga. Buri buri? Apana buri buri. Bambara ubuntu bugufi cyane. Yeah. Kiriya gihe cya Good Guys na Bad Boys, ebana, byari bishyushye pe, byari bishyushye uburyo niyo magurupe twafatiragaho urugero. Man, uzi kugira ngo ubone umuntu ari kubyina indirimbo ya Michael Jackson nk'aho ari we wayiririmbye, ahubwo anayibyina nk'aho ari we bari kumwe. Avunagurika. Byabaga ari ibintu bikaze cyane. Byabaga ari ibintu bikaze cyane. Stage y'amagurupe abiri yari ikaze kugeza aho bahangana sasa ku bikombe, bajya guhanganira kuri Stade Amahoro, bakabyina umuziki w'indirimbo z'ahandi, baharanira kugira ngo batware igikombe gusa. Tubwire rero byagenze gute? Ni iyihe yatwaye igikombe muri icyo gihe? Icyo gihe hari groupe yabanje kujya itwara ibikombe, ariyo groupe bitaga groupe Cameo. Cameo Vedette. Yeah, hari groupe yabyinagamo ba DJ Mazos, ba Jurap, n'abandi nk'abo ntanibuka. Na ba Rurangirwa. Rurangirwa, ntabwo DJ Rurangirwa yabyinaga muri groupe Cameo, ahubwo Rurangirwa tumuzi kunoza mu bu DJ bwo guturana amafilime. Muri Dallas Boys. Dallas Boys, buriya Rurangirwa ntabwo yabyinyemo cyane. Yeah, niyo mpamvu muri groupe Cameo ntabwo yari ayirimo. Yego. Komeza tubwire byagenze biti kugera ubwo Bad Boys zaje kubaho, za Good Guys, za Cool Family, za Just Family, za Sunlight Boys, za harya groupe yabyinagamo yitwaga ngo ikira? Groupe nabyinagamo yitwaga Lava Boys. Lava Boys, yes. Tubwire rero ukuntu byari bimeze iyo mwahuraga na za Bad Boys na za Good Guys na za Cool Family, za ba Daddy Casanova. Ngira ngo ntabwo byari byoroshye, nubwo wenda ngewe nari nkiri umwana, ariko narabyitabiraga nkabireba. Wowe ubwawe mu mutima wawe, iyo wabonaga Bad Boys ihagaze hariya, Good Guys ihagaze hariya, Just Family, za izo zose za Kameo, wowe nk'umuntu wabaga ugiye gukompeta nazo, wabaga umeze ute mu mutima wawe? Bro, bwabaga ari ubwoba bwinshi cyane. Bwabaga ari ubwoba ko kujya guhangana n'abantu bakuruta, bagutanze kubyina, ntabwo byabaga ari ibintu byoroshye. Gusa twebwe icyo twabarushaga nuko twe twabyinaga ibihinde, kandi ibihinde nta yindi groupe yabibyinaga inaha ngaha. Urumva, nicyo kintu twabarushaga, niho hantu twabatsindiraga. Gusa wenda ntitwirirwe dutwara ibikombe, sibyo? Ariko byibuze twaranahembwe. Sibyo? Yego. Ubwo urumva rero kiriya gihe bajya bagushyiraga kuri lisite bagomba kujya kubyina nka groupe, ukagira ubwoba, ukavuga: "Se ubu ngubu ndajya guhangana na Bad Boys kweri? Ndahangana se na Just Family?" Dore ko ariyo magroupe yari akaze cyane. Good Guy uyishyize he? Nyine byo mubwira nyine. Cool Bad Family Boys, Good uyisize Guys, aba Cool Casanova. Family na niyo noza ya ba groupe Cameo. Urumva yari amagroupe yari azwi cyane. Yari amagroupe yari azwi kabisa, bimwe birenze. Yeah. Bakunzi ba 001 TV Show Rwanda, murabona ko twabazaniye umuntu w'intyoza mu muziki nyarwanda, abe dance modern, abe kuririmba. Ariko ibyo kuririmba ntabwo turi buvugeho, twibere muri dance modern. AB, kirya gihe cyanyu ukigereranyije n'ubu, ambiance yari ihari bimeze biti? Bitugeranyije, ubihuze, utubwire ngo kera byari bimeze gutya, n'ubu bimeze gutya. Ese ni ibihe byadominaga kurusha ibindi? Yeah, kiriya gihe byo byaradominaga, nta kimwe n'iby'ubu. Kiriya gihe habaga hari show za danger ziteye ubwoba, kuko nimba hateguwe igitaramo cyagombaga kubera Centre Culturel Franco Rwanda, sibyo bro? Umuhanda urabona iyo APR, Kiyovu nayo byakinnye, urabona show ziba ziri hano mu muhanda. Iba ari ambiance yata. Aba ari ambiance iteye ubwoba. Icyo gihe rero Good Guys, Bad Boys, Just Family, za nuza za groupe Cameo, byabaga bimeze nk'uko Rayon Sport na Kiyovu bikina. Umuhanda wabaga ushyushye ku buryo nawe barabibona kuvuga ati: "Oya bana, igitaramo nakijyamo." Abana bifunze, abakobwa bakeye. Umva bro, igitaramo cyaje kujya kibera hano ruguru Saint-André mbere yo kugira ngo ujye kuri Franco. Byitwaga ni yari baga ari spectacle. Yari spectacle. Niyo mpamvu ubu ngubu mpamvu ndi kuvuga ngo igitaramo, ndi kuvuga mu rwego rw'iki gihe. Yeah, ubwo ni spectacle. Muri kiriya gihe yabaga ari spectacle, sibyo? Yabaga biteye ubwoba kuko nuba nimba ubonye abantu bari buzuye umuhanda bavuga ati: "Tujye kureba Good Guys, tujye kureba Bad Boys." Ariko ibibazo kugira ngo Good Guys na Bad Boys nibyo byahanganaga, noneho izo za Just Family ntizahanganaga n'ayo magroupe. Ariko Cool Family nayo ntabwo yari yoroshye, ba Casanova barikaragaga, ndabyibuka. Cool Family rero buriya yaje nyuma ya Bad Boys na Good Guys. Yego, kuko buriya Good Guys na Bad Boys nizo groupe zabicaga bigacika. Ko ndabyibuka Good Guys ikiza yitwa, yabanje kwitwa Abakirwubaka sipora. Yego. Si Abakirwubaka? Ba Majengo. Ba Majengo, harimo ba Mystico, harimo ba Shorayi. Hako buriya bari abantu bari abarabu, ko nabonaga inzobere. Bihuze, tubwire byari bimeze bite, wowe wahanganaga nabo? Bro, buriya nicyo harya umunsi babyita ngo ni kwa kundi babasiga, babyita ngo ni ukubagira ikira. Ni make up. Make up, just. Ni ukuvuga kiriya gihe bakubitaga make up. Ibaze make up zo muri ibyo bihe. Bamukubitaga make up ugahita ubona ari umwarabu neza neza. Uri buririmbe nuza Jackson, agahita amubona ari Jackson neza neza kandi ari umunyarwanda. Urumva Mystico ariwe Ramazan, yajyaga kuririmba indirimbo za Mystico, ya, wanamureba ugahita ubona niwe kandi atari we ari ko interpret. Ibaze gusubiramo indirimbo y'umuntu ugahita ubona ku munwa neza ari we uri kuririmba kandi atari we kuririmba. Byabaga ari ibintu byiza, yabaga ari show iteye ubwoba. Ntabwo ari, umva sinkubeshye, ntabwo kiriya gihe ntabwo kizagaruka, ko kiriya gihe cyari kimeze neza pe. Ubu muri iki gihe mbona umuntu ubisigayemo ari Sherrie Silver. Niwe mbona ufite abana batoya babyina, ariko mbona ari sawa. Ese AB, wowe iyo urebye kirya gihe n'iki gihe cya Sherrie Silver, wowe uhita utekereza iki nk'umuntu waciye muri dance moderne? Iyo ndebye Sherrie Silver muri kino gihe, ihita inyibutsa muri kiriya gihe cyacu cya kera cyari amagroupe. Bihita binyibutsa ko bari abajama barabyinaga neza ukagira ngo ni umunyamerika uri kubyina. N'abo bapeti rero bari kugera ikirenge mu cyabo. Yeah. Kabisa. Tugaruke kuri Lava Boys Group wabyinagamo. Byaje kurangira gute? Yaje gusenyuka ite, cyane ko wari uri mu ba membre d'honneur bayo, ariko uri n'umubyinnyi? Nuza Lava Boys rero, ibihe iyo bihindutse buhindukana nabyo. Lava Boys yasenyutse kubera ko ibihe byari bimaze guhinduka, amagurupe yari amaze kuvamo, hatangiye kuzaho abo bahanzi. Urumva niho hantu twagiye ducikira intege, biba ngombwa ko duhita tubihagarika. Byagenze gute rero? Abo bahanzi ni bande baje babatera ubwoba, muva mu muziki, muva muri dance moderne? Ntabwo ari ukudutera ubwoba, ko ntabwo byari bigikunzwe cyane. Kubona uyu bahanzi bagitangira kuza, haje nuza Mahoni Boni, harangije haza wandi wo muri noza muri bamwita Ndida, nibagiye izina rye, urumva? Rafiki se? Apana. Hari undi muhanzi bamwita, ntabwo nibuka izina rye. Big Dom se? Oya, hari umuhanzi barimbaga ari abahanzi batatu bavanywe bavindimwe. Bavindimwe. Yeah. SKC se? Apana. Bahita Bandera. KGB se? Ntabwo ari KGB ba, ntabwo ari KGB. Ehe, urakoze, mise mwibuka. Hagitangiye kuza abahanzi, haza Simchez. Family Squad. Family Squad, hahita hakurikiraho MC Mahoni Bon, ko ndabyibuka ko mu kujya bajye kuririmba ninjye bahaga instrumental kugira ngo bajye kuririmba muri Bad Boys cyangwa muri Good Guys, kuko icyo gitaramo iyo cyaba habaga igitaramo cya Bad Boys na Good Guys. Icyo gihe wari n'umuproducer? Hapana, nari umu DJ tu bisanzwe. Wakoraga gute instrumental? Instrumental twabaga tuzifite, ko twazikora, bose bazikoraga i Bugande. Yego, ninjye bazagusaba instrumental zo kugira ngo baririmbireho. Ibaze kugira ngo ujye kuririmba ku bantu bari kubyina indirimbo z'Abanyamerika, wowe ujye kuririmba indirimbo noneho y'Ikinyarwanda muri instrumental ya hip hop. Urumva wabonaga umuntu ari kuririmba hip hop, ukabona mbese nta nubwo uzi n'ibyo arimo. Kubera iki? Twari tutaramenya iby'umuziki aho twikundiraga nyine bano ba dance moderne. Ababyinnyi. Wabona Mahoni Bona ari kuririmba indirimbo, ukava sasa uyu mugabo uri kuririmba ngo imirimo, yaririmbaga indirimbo itanga ngo twitabire imirimo. Andika M, andika C. Apana, iriya ni iya nyuma. Iyo bita twitabire imirimo ngo ya motari, twitabire imirimo. Cyangwa urutonde rw'abashaka. Urutonde nawe. Ariko nanjye nakundaga urutonde rw'abashaka. Urutonde rero yaje nyuma. Mbere yaririmbaga iyo twitabire imirimo. Hari n'izindi nk'eshatu yaririmba, ziriya z'urutonde zaje nyuma hakimara kuzaho amasitidiyo, nibwo yazikoze. Yego, ariko icyo gihe hataza studio, naho yaririmbaga kuri mic ebana. Ukamuha instrumental. Yego, urumva, ariko wowe wabibona ukakiva sasa uriya yagutindira kuva kuri stage. Ukumva murambiwe. Urabona nk'ubu ngubu iyo umuhanzi wubatse izina ajya kujya kuri stage muri kino gihe, habanzaho wa mwana utanazwi, si we ubanzaho? Hari ubanza akagenda akabanza akabyina akabyina. Oya, witinya, ariko ni kubivuga babyita ngo ni aba underground. Ya. Uretse ngewe aba underground ntabwo iryo jambo ndarikoresha, ahubwo ndi upcoming. Ntabwo warikoresha, kuko underground ntabwo ubu ngubu twamwita underground, ni upcoming. Upcoming. Yego. Kuko nimba umwana aje akaza kuririmbira imbere yawe utamuzi, ntabwo uri bumwishimire, ahubwo uravuga ati: "Ariko uriya mwana buriya abantu bagize vuba, Bruce Melody akaza akaririmba." Niko buri muntu waje kureba umuziki avuga. Nshuti, bavuga ngo Mahoni Boni naveho Ebana, ahaje guys. Naveho rwose ebana, dukeneye ababyinnyi bagomba babyina, ntabwo dukeneye uwo muntu uririmba ibintu tutazi cyangwa se tutumva. Ebi, ndashaka umurize concours de danse ya nyuma yabaye kugira ngo wenda dance moderne icike amazi. Hari concours de danse ya nyuma yabaye yabereye kuri Petit Stade. Icyo gihe harimo Good Guys, Bad Boys, Just Family, Cool Family na za Cool Friend Group y'umugabo wari umuvunja bitaga Fubu. Sinzi niba umwibuka. Ntabwo namwibuka. Ya, ndashaka umurize iriya competition, cyane ko wari uriyo, nawe wari uri muri ayo marushanwa. Bamwe bavuga, na n'ubu ntabwo barawuza, bamwe bavuga ngo Good Guys ngo Bad Boys yaturushije igice, ngo Good Guys ngo niyo bagomba kuba batwaye igikombe. Urabizi ko byateje intambara, bamwe banga no kwemera ko batsinzwe. Nyuma baza kubaha fact, babwira ngo mwaje mu ndirimbo y'Ikinyarwanda mwambaye idarapo ry'Abanyamerika, byahurirahe? Tubwire uko byari bimeze. Hari abarakompetaga ku buryo abajaji babaga bari aho hafi, umujaji agakurikirana akantu ku kandi. Iyo wibeshyaga ukazanamo idarapo itari iry'u Rwanda, ubwo amanota aba yakuweho, urumva? Ubwo ni ukuvuga ngo wowe wagomba gukoresha uko ushoboye ku buryo nushaka uze mu birere gusa, ariko wambaye idarapo ry'u Rwanda. Nicyo kintu barebaga, ko ntibashaka kugira ngo barebe ngo uzanye irya Amerika se niyo uri gukorera cyangwa uri gukorera igihugu cyakubyaye. Urumva, mu gihe uri gukorera igihugu cyakubyaye rero, ugomba kuzana idarapo cy'u Rwanda. Iyo rero utazanaga idarapo ry'u Rwanda ukazana irya Amerika, amanota bahitaga bayagukuraho. Hariya byabaga ari nk'intambara, man, byabaga ari nk'intambara, kuko nimba uri kurwana n'uyu, undi akarwana n'uyu, urumva ni intambara, byabaga ari nko kurwana. Urumva guhangana sasa, noneho nawe bireba mu maso yawe, noneho uburyo bahanganaga babyina sasa, iyi ikavaho, uyu akajyaho, uyu akavaho, uyu akajyaho. Ngo byari ibintu byiza, byabaga ari show ya ebana, umva, iteye ubwoba pe. Nkawe nk'umubyinnyi, kirya gihe ko wari uri muri ya competition, groupe yanyu Lava Boys, kandi namwe mwariyumvaga neza mwateguye, wowe ukimara kubona icyangwe Bad Boys yari yambaye ku ndirimbo ya Ureke Dogs, wowe wahise wiyakira ute muri vestiaire, ko cyane ko wari utarajya kuri stage ngo ubyine? Ntabwo wabyinnye ufite ubwoba? Ese wahise wumva wakwitahira? Byari bimeze bite? Ubwoba ntibwabura, cyane cyane ko uri muri competition, ntabwo ubwoba bwabura, kuko natwe ubwacu Lava Boys, natwe ubwacu ntabwo twagiraga imyenda nk'iy'abariya bajama, dore ko yari groupe ikennye, yari groupe idafite umuntu umuterankunga, nitwe ubwacu twiteraga inkunga. Ariko yari izi kubyina. Bro, uzi icyo twabakoreraga natwe? Ubu nabikubwiye iki gihe uhita ubishushanya. Natwe twabakoreraga imyenda y'imifuka ino y'isukari. Urakoze cyane. Imifuka y'isukari, imifuka urabibona, imifuka y'isukari. Ndayireba. Warawufata ugahita ukora igishati kirekire cyawo kigera hasi uko ureshya, ntukate, ugahita ukatamo ijosi n'amaboko hano. Mwana, warangiza ugahita ushaka indi mifuka, ugahita ukora, ugenda ukadodesha ipantaro. Hano twabyinaga twe twambaye imifuka. Na za ngofero. N'ingofero. Wabonaga ari ibintu biryoshye bya hatari. None umaze kugira ngo umuntu akubone uri kubyina wambaye imifuka, baratubona agahita bati: "Eh, aba bajama ni abahehe?" Ariko twakubitiraga ibihinde, yaya, dore ko hari haza cya gihinde cya Kahona Pyare. Disco zo muri kiriya gihinde twarazikubyiniraga bakagira ngo muhinde waje. Ndabyibuka, kuko Ava Boys twarayitinyaga mu Bihinde, twabaga Umva. tuzi ko nitugera muri ziriya ndirimbo za Showa z'Ibihinde rwose turi bwirukane. Umva, muhinde byo rwose nanjye yaranaremeraga ku zindi ndirimbo byo rwose, umva sha, ntacyo ntabwo najya kwiyemera ngo twari tuzizi pe, twapfa gukora, ariko aho twari tuzwi ni ku Bihinde, bro. Niba atari ibanga, Ebi, ubu se uracyibuka kubyina? Aya shawe, narashaje, narashaje, ntabwo nabyibuka. Ubu ngubu ntabwo wakubita break dance cyangwa ngo tubyine ingende? Reka da, ubu ntabwo, umva, ntabwo nanakwibeshya, kuko ubu ngubu iyo umuntu amaze kubyara, umva se, ibaze umwana akubonye kuri YouTube wawe uri kubyina hariya, akabona uri kwikaraga. None se ubu ngubu ko dufite amavideo yanyu ya kera mukibyina, ubu ubwo nituyauploadinga umwana akayibona Ni azabiguha? kera. Ni kera, dore ko buriya harabaye ntihakabe, niko bajya bavuga. Hariya hari kera, umwana abibonye cyahita avuga ati: "Ya, yari umusitari," ku buryo n'ubu ngubu niyo hagize nk'umuntu ubwira undi akavuga ati: "DJ, buriya ko umuntu yakuriye ni umuhanzi." Umuhanzi se wahe? Ntabwo yabyemera. Yabyemera se gute atarabibonye? Ariko aramutse ayibonye ahita avuga ati: "Kumbe wa muntu uziko ko ari umuhanzi." N'umwana wawe rero, kuba akaba atarakubonye, ntabwo yavuga ngo viye ngo cyangwa papa ngo urabona, ariko akubonye ahita avuga ati: "Ebana, data yari umusitari." Ahubwo we biramushimisha ko nta gafoto ka kera. Nkuko nawe iyo ubonye ifoto ya mukecuru ya kera uvuga ati: "Wallahi mère ari inyasito," sibyo? Uhita uvuga ati: "Wallahi mère ari inyasito," ko mbese nawe uhita ubona igushimishije, niyo uyifashe uhita uyibika kugira ngo hatazajyana undi muntu. Kabisa, njye hita nyishyira kuri Google kugira ngo ntazayiba. Yego, ni ukuvuga ngo n'umwana wawe iyo abonye icyo kintu, ebana, agize amahirwe akabona n'iyo video, menya yayifata agashaka ahantu ayibika kugira ngo azayereke umwana azabyara, ati: "Data dore ukuntu yari ameze." Yego. Yego, tudatinze ndagenda gusaba ko wasoma kuri ako gatobe kaba kenzwe na Golden Plate, cyane ko Golden Plate ni ikugezaho ni restaurant and bar. Ahantu ushobora gusanga icyo kurya gitunganyije neza, icyo kunywa kimeze neza, umutobe umeze neza, even ushobora no kuba wahategurira inama. Golden Plate iherereye hano i Nyamirambo, hagati ya sitasiyo Mereze na banke ni BK. Yes, yego. Golden Plate ni ahantu heza ushobora gukorera inama, ushobora no kuba wategurira n'ubukwe. Ndabona hanakeye kabisa. Ngira ngo nta urahabona kibazo. ukuntu hameze neza. Harakeye kabisa. Yes, reka rero mbonereho nshimire bamwe mu bakunzi ba 001 TV Show Rwanda, duhereye ku musubscribe wa mbere kugeza no kuri ubu. Nawe rero wifuza kuba twakomezana mu biganiro byacu ukaba utarakora subscribe, ndagukangurira ko wafata amasegonda 2 ugakora subscribe, ugakanda akazogera kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho. Uyu ni DJ AB turi kumwe nawe, ngira ngo muramuzi, akoze amateka menshi mu muziki nyarwanda, yashizeho itafari. Yes, DJ AB ni umuntu wagifashe amabeats abahanzi batararirimba, akajya abaha amabeats, abaraperi bakarapamo. DJ AB muramubona. Wowe rero Ni n'umuntu, ntaguciye mu jambo, indirimbo ushaka za kera zose ntabwo wazimuburaho. Ubu ntabwo indirimbo za Karahanyuze bakugezeho Nta bakora. ndirimbo yabura umukiriya yaje gushaka indirimbo ya Karahanyuze, yamva yaba Karahanyuze, yaba old school z'Abanyamerika, yaba ari iz'aba South Africa, nta n'imwe yabura. DJ AB, umuntu agushatse yakubona ate? Wambona, wampamagara kuri nimero yanjye 0783 0783 24 24 82 82 87. 87. Ni nayo iri kuri WhatsApp. Yes, nta platform zindi ukoresha? Oya, nta platform zindi nkoresha, niyo nimero nkoresha gusa. Nta Facebook, nta Instagram, nta TikTok? Facebook nkoresha nayo ni kuri iyo nimero, ni ku izina rya DJ AB Old School, nibyo byanditseho. Yeah. Yes, wowe rero wifuza kuba wabona DJ AB, wifuza kuba wagira igitekerezo uduha cyangwa ikiganiro waduha, jya muri comment utubwire ati: "Nanjye meze gutya, muri icyo gihe cya dance moderne nanjye nari mpari, mfite byinshi navuga." Nawe tuguhe ikaze kuri 001 TV Show Rwanda, uze ugire icyo ugezaho Abanyarwanda. DJ AB, Yes, sir. amagambo ya nyuma, dufate wenda umunota umwe. Ye, niki wabwira abana b'iki gihe bari kubyina? Ngira ngo wabonye Sherrie Silver igikorwa yakoze kugira ngo yegeranye abana babasha kubyina. Umuhanzi ubakeneye ajyayo akabafata, agakodesha, agakorana nabo. Sherrie Silver ni umuntu umaze kubageza kure abana. Wowe niyihe nama waha abana bari kwiga umuziki aka kanya, ari ukubyina dance moderne cyangwa kuririmba? Nabaha courage kuko nabo igihe cyabo kirageze. Nabo igihe cyabo kirageze ko cyo kubyina umuziki, cyo kuririmba uwo muziki, igihe cyabo kirageze. Nabaha courage bagakunda ibyo barimo, kuko ubu ngubu nibyo biri kuzamura urubyiruko muri kino gihe. Nabaha courage bagakomeza bakaririmba, bagashyiramo ingufu nyinshi cyane, uririmba akaririmba indirimbo nziza zifite message y'abantu kabisa, bizamugeza imbere, ndabizi. Yes, DJ AB, wenda tutarakurekura, hari ababyeyi benshi babona umwana we, umwana yinjiye mu muziki, agahita avuga ati: "Uriya mwana agiye kuba ikirara, uriya mwana agiye kunanira, n'amashuri agiye kuyareka." Ni iki wabwira abo babyeyi? Abo babyeyi nababwira bakabaha umwanya, kuko cyane cyane dore ko kubyina ntabwo ari uburara. Kubyina ni ugukunda imbyino nk'uko nawe wakunda ikindi kintu, ntabwo ari uburara. Ahubwo nabaha courage yo kubwira abana babo bakabyitonderamo, bakabyina, bagakora uko babishoboye, bakazamuka. Mbese ahubwo ndi umubyeyi w'uwo mwana, ngewe nanamuzamura, ahubwo njye nanashyiraho ayanjye kugira ngo ajye mbere, kuko hari abana bari kubona ubushobozi kubera ibyo byo kuririmba cyangwa kubyina. Bakanajya i Burayi. Yes, kubera kubyina no kuririmba. Ubwo rero niyo mpamvu umubyeyi uwo ari we wese aho ava akagera namubwira ngo ahubwo ajye azamura umwana, akoreshe uko ashoboye, nimba hari icyo afite ashyiraho agishyireho, ariko umwana we atere imbere. Tutibagiwe no kubwira abana ko bagomba gukurikira amashuri, bakiga, bakagira ubwenge, cyane ko kuba umuhanzi utarize cyangwa kuba umubyinnyi utarize burya mbona nta Icya mbere ni kazoza. amashuri, icya mbere ni amashuri, kuko ugize amahirwe akaba yarize, ntabwo ari nkatwe wenda tutize, ntabwo ari nkatwe tutize. Gusa tugomba gushyiramo courage mu bana bacu, bakiga, bakagera mu ma université, nabo bakagira icyo bazigezaho, atazakora avuga ati: "Data ntacyo yamariye." cyangwa mama ntacyo yamariye, ahubwo azakura avuga ati: "Data ndamushima cyane, mama ndamushima cyane ko Amin. kugeza ahangaha, ko wangeze ahangaha ni mama, ni data, kubera amashuri bandihiye nkiga." Yego, yes. Reka rero, bakunzi ba 001 TV Show Rwanda, mbashimire mwe mwari mudukurikiye mu kiganiro. Nayo ndi kumwe na DJ AB. Uyu DJ AB turamufite, afite ibitekerezo byinshi, afite amateka menshi azaduha yerekanye n'umuziki nyarwanda. Cyane. Yes, twizere ko DJ AB n'ikindi gihe tuzaba tugukenera tuzakubona. Ndi ready, nta kibazo rwose, mfite umwanya. Ye, mbonere wambwi rero abantu mwari mudukurikiye, injira muri comment, utwandikire, udusabe icyo ushaka, utubwire ati muzatumire na runaka na runaka, nawe agira icyo azatubwira, cyane ko twe turi hano kubera mwebwe. Mbasaba ko utarakora subscribe wakandaho kukazogera, ugakanda ku jambo subscribe mu.